Uvuga uti: "Nari mpari Gasogi imanika Rayon Sport, nari mpari, j'étais là." Ibyo bintu bibe bijye muri mémoire yanyu. Ikindi cyongeremo rero, bavandimwe, bafana ba APR, kubera uburyo Rayon Sport abafana bayo baterekereye umuzimu mugwagasi batazi iyo akomoka, baririmba piramide, ibyabo byabananiye, ariko bakajya inyuma ya biriya bintu, biranabifashe nk'ikintu kibi cyane, kandi nta cyaha gikorwa ngo ugende kidahanwa. Turumvikana rero. Rayon Sport, mes amis, Rayon Sport, écoute bien. Ndashaka mbabwire icya mbere: ntitubasenga, ntitubatinya, nta nubwo. Ndashaka twumvikane, nta nubwo, mes amis, nta nubwo ibyo byo kuvuga ngo urumva ngo turi ikipe nkuru, muri nkuru nkuru ki? Mu myaka ishize, tuvuge 20, niki kigaragara mwagaragaje? Hari n'ibintu mujya mugira by'inkovu z'imiringa ngo ariko murumva Amatsinda. ngo amatsinda y'uruhe rwego? Ikipe ya ndashaka mbibutse ko yakinnye finali batarahindura demi finale, batarahindura format. Ariko umunsi muzagira ibyago, reka mbyite agahinda, mukanatinyuka mukajya mu mikino y'abagabo ya Champions League, Rayon Sport, keretse ko ntibaze inzira byaciyemo, umunsi muzagira ayo mahirwe, écoute bien, ngenda ndashaka mbabwire, sinzakubwira ibyo ushaka kumva, nzakubwiza ukuri kuryana, ariko wari ukwiriye kumenya. Umunsi muzagira amahirwe make mukajya muri iyi mikino champion, mwebwe na phase ya mbere ntabwo mwayirenga. Sinjya nibaza na kapiteni w'ikipe ujya gusubiza iby'abafana. Please, birakugaragaza ko iyi match yakunaniye, kabaye. We nushaka kujya guterana amagambo na ba Papi, ugaterana amagambo na ba Emerine, iyo match rwose uzayireke, uze twicarane muri stade tuyirebe. Nakugira inama yo kwicara, igihe cyawe kizagera, ibyo uvuga tuzabibona, ko nta wihisha murimo bunyobwa se. Ntekereza yuko kudatsinda Rayon Sport ni ibintu bibi cyane. Ntabwo tubona ikipe ya Rayon Sport twaba tuyifashije. Ni ikipe irimo abasaza bose bishyize hamwe, bavuga bati: "Reka tugaragaze ko retired ari we ari ikibazo."